Ninga bya bindi mumaze iminsi mwumva muvuga ngo police ngo yarasa umuturage ukibaza niba umuntu ufite umuhoro ashaka gutema umupolisi ashobora kurekwa umuntu ufite umuhoro akamutema nibaza ngo hagati y'ufite imbunda kandi ushinzwe umutekano n'ufite umuhoro n'indi ukwiye kwiruka ni ikibazo mukwiye kuba mutekereza ngo niki ariko kurasa umuntu aribwo buryo bwonyine busigaye rwose biri kuri standard minshi se twagiye twumva cases z'abantu bagiye batoroka amagereza eske iyo mubikurikiranye nkamwe mufite mu nshingano musanga batoroka amagereza ikibazo kiri hehe bifite izihangaruka mwumva kugira ngo gikemuke byagenda gute ikibazo cyo gutoroka gereza ni ikibazo nakubwira ngo ni ikibazo kiri ku isi yose ntabwo target yacu ari ukongera umubare w'amagereza no kongera budget yubaka amagereza ahubwo turashaka ko amafaranga ajya mu magereza our dream nuko ajya mu bindi bikorwa by'iterambere kuruta kubaka amagereza nibiba ngombwa ahubwo tuzongera budget ijya mu mashuri kuruta kongera budget ijya mu kubaka amagereza electronic monitoring za tag cyangwa za brasile izungizo umwitegeko ryerekeranye n'imiburanishirize y'imanza z'inshinja byaha twarabiteganyije dufite abantu bacu aba investigators cyangwa se abashinzwe gukurikirana ibyaha batangiye kubihugurirwa dufite abahuguwe hari ibyo twagiye dufatanya n'igihugu cy'u Buholandi South Africa za UK n'ahandi ku buryo rero dutekereza yuko kuvuga ngo birahenda nyine iyo ushaka ku improvinga quality ya service ushyiramo n'amafaranga biba bifite budget implication kuko bijyanye n'iterambere niyo mpamvu mubona mu bihugu by'Iburayi n'ibindi bihugu byateye imbere bifite n'ubushobozi bwinshi niyo mpamvu mubona bo babifite bijyana no kugira amafaranga so u Rwanda ni igihugu rero kirimo gutera imbere muri ICT mu bintu bijyanye n'ikoranabuhanga ku buryo muri urwo rwego natwe tutacikanwa kandi RCS ubungubu uko ikora ubungubu na buzima bwira ibijyanye no gukurikirana uretse ibyo ngibyo bya electronic monitoring ubungubu iriya system yitwa ICMS inkiko zikoresha ubu na RCS iriho ubu umuntu ashobora gukurikirana dosiye ye mu buryo bworoshye RCS ishobora gukurikirana amadosiye y'abantu bafunze mu buryo bworoshye ku buryo twibaza ko iyi nzira y'ikoranabuhanga ubwo nari ngiye kubihuza n'icyo cya electronic monitoring wavugaga wa RCS iri no kuri ICMS so nuvuga ngo hari uburyo bwinshi bw'ikoranabuhanga ubu ngubu niba umuntu ugomba gutaha igihe cye cyageze ni ukuvuga ngo ntabwo computer izajya iguha amahoro uwo muntu utaramufungura ni uburyo rero dutekereza ko buhenze koko ariko bujyanye nyine n'iterambere u Rwanda rurimo kugeraho mu minsi ya vuba rero implementation itegeko ubu ngubu rigira ngo mu minsi ishize mwumvise ko hari ingingo zimwe ziririmo nyakubahwa perezida wa repubulika yasabye inteko ishinga amategeko kuzisubiramo mu minsi mike itegeko araza kongera ryoherejwe ritangazwe mu igazeti ya leta hanyuma noneho abantu binjire muri faze ya implementation kuko hari abantu bahuguwe ku mikoreshereze y'ubu buryo mu bintu batubwiye baba bakozemo umwiherero harimo n'ikibazo cy'umutekano w'amagereza mu minsi se twagiye twumva cases z'abantu bagiye batoroka amagereza eske iyo mubikurikiranye nkamwe mufite mu nshingano musanga batoroka amagereza ikibazo kiri hehe bifite izihangaruka mwumva kugira ngo gikemuke byagenda gute ikibazo cyo gutoroka gereza ni ikibazo nakubwira ngo ni ikibazo kiri ku isi yose umuntu wese uri ahantu atifuza kuba ari ashakisha amayeri n'uburyo bwose yahava n'uburyo yahava yatoroka kahava ntabwo rero gutoroka si ikintu gishyashya mu Rwanda ahubwo abafite mu nshingano gucunga abacungagereza ni ukuvuga ahubwo ngo bo babyifatamo bate icya mbere hari abatoroka bagashobora kugenda ariko hari nabo abacungagereza bashobora kugarura ariko ikigaragara cyo nuko kuvuga ngo umuntu yatorotse ntabwo ari ikintu gishya umuntu wese uri ahantu atifuza kuba ari wese agerageza uburyo yahava haba neza cyangwa nabi ni nayo mpamvu abacungagereza babaho noneho rero ikibazo kimwe kiza kuvuga ngo abacungagereza akenshi iyo umuntu ushobora kumubuza gutoroka ukoresheje kumubwira uti subira mu gipangu subira muri gereza iyo urimo nabibonye umuntu noneho akanga kumva ayo mabwiriza ahabwa akenshi abantu batoroka ngingira ngo muri RCS barabibabwira
usanga baracuze ibintu by'ibyuma by'imitarimba iteka umuntu utoroka no kuvuga ngo abayiteguye kurwana nuza kumubuza kugenda niko bigenda no kuvuga ngo rero iyo bibaye ngombwa tujya tugira n'abatakaza ubuzima ariko si cyo kiba kigambirwa ntabwo kiba kigambirwa ari uko umuntu yatakaza ubuzima ubwo ngubwo waba ugiye kubwira hari na gihe umuntu ashaka gushyira umucungagereza muri ambaradoshwa cyangwa se muri dilema yo kuvuga ngo iza uramurasa cyangwa uramureka yigendere ubwo ngubwo uhitamo kimwe ariko ikigaragara ni nka bya bindi mumaze iminsi mwumva muvuga ngo polisi ngo yarashe umuturage ukibaza niba umuntu ufite umuhoro ashaka gutema umupolisi ashobora kurekwa umuntu ufite umuhoro akamutema nibaza ngo hagati y'ufite imbunda kandi ushinzwe umutekano n'ufite umuhoro ninde ukwiye kwiruka ni ikibazo mukwiye kuba mutekereza ngo niki ariko kurasa umuntu ari bwo buryo bwonyine busigaye rwose biri kuri standard n'ahandi hose nujya muri Amerika nujya muri Canada uzambwire ku isi yose ahantu bareka umuntu utorotse gereza kwigenda ntabwo bibaho rwose nuko bimeze ariko ikigaragara nuko dukoresha uburyo bwose bushoboka ku buryo kurasa umuntu biba inzira ya nyuma yari isigaye kugira ngo ushobore gukomera ko umuntu agiye gutoroka niba imibare yatangazwe neza budget cyangwa amafaranga ajya mu magereza angana gute ese arahagije akwiye kongerwa cyangwa kuyagabanya bo abantu bajya ibintu bya budget ibyo ndibaza ko mukwiye kuza abantu ntabwo mfite imibare neza mu mutwe ariko ikigambiriwe budget bagenerwa bayigenerwa nk'uko izindi nzego zigenerwa ariko ibijyanye na budget mushobora kureba RCS cyangwa mukareba ababishinzwe bakabaha imibare ariko nk'uko twabivuze umugambi ni ukugabanya imfungwa n'abagororwa no kugabanya amafaranga kandi uko kuyagabanya bikajyana no kugabanya ibyaha mu gihugu kuko umuntu kwisanga muri gereza ni consequence yo kuzamuka kw'ibyaha ni consequence yo gukorwa kw'ibyaha ni ukuvuga ko rero tudafite ibyaha mu gihugu n'abajya mu magereza bazaba bake amafaranga turimo kongera mu magereza nayo kugira ngo ahubwo barimo barusheho kubaho neza barusheho kuvuzwa babusheho kubona bwa burenganzira nk'abakeneye ibyangombwa byihariye nk'abafunzwe ari abadamu cyangwa abategarugori byingira ngo muzi ko hari n'ibintu byihariye bo bakenera ibyo ngibyo nibyo twongerera ubushobozi ariko ntabwo uyu munsi ntabwo target yacu ari ukongera umubare w'amagereza no kongera budget yubaka amagereza ahubwo turashaka ko amafaranga ajya mu magereza our dream nuko ajya mu bindi bikorwa by'iterambere kuruta kubaka amagereza nibiba ngombwa ahubwo tuzongera budget ijya mu mashuri kuruta kongera budget ijya mu kubaka amagereza erega abantu bavuye ku nshingano zabo baba bahigi b'amafaranga ibi nabyo reka tubyemere niba umuntu kuva kuwa mbere kugera ku cyumweru umugore cyangwa umugabo umwe arasanga mugenzi we yaryamye yasinziriye akanga kumukangura akanga no gucana itara mu cyumba akinjiramo yomboka nk'igisambo akaryama hanyuma kubera ko yari yatashye atinze ananiwe wa wundi waryamye mbere nawe akabyuka mbere akigendera n'abana niko bimeze hanyuma iyo umugore amaze kukubura kandi uhari warabaye umugabo wo mu mpapuro gusa kwa gitifu nguranditsemo nguri mariye nguri umugore w'ugabo wa kanaka erega ibi bintu kuba mariye mugomba kumva tuswe sora implique ntabwo ari ibintu byo kuvuga ngo umugore ntabwo ari mushiki wawe n'umugabo si musaza wawe hari icyo bisobanuye noneho muraza gusanga birakururuka kuri cya kintu kijyanye n'abantu bavuye ku nshingano zabo kuko aba bapfubuzi ibi kuki byadutse ubu ngubu kuki kera bitahozeho cyangwa na kera byabagaho byitwa ukundi simbizi ariko ikigaragara cyo nuko ni umuco mubi tudakwiye gushyigikira hanyuma ikindi cya kabiri ni bien sûr harimo honorable Pierre yavuze ati birasenya imiryango myinshi niba umuntu ubikora ari mu muryango ni ukuvuga ngo arimo arakora adulteri si cyo bisobanuye arimo arakora adulteri ku bijyanye na adulteri hari icyo amategeko yateganyije ni l'un des deux kuko ibyo ni byitwa adulteri hanyuma ikindi cya kabiri abantu bakunda kumbaza nuko ibibazo byose tutabikemuza amategeko hari ibibazo bikeneye gusubira mu muryango abantu bakaganira ubukangurambaga hanyuma noneho ibintu byose baravuga batabana baraterwa ndabati mukaza amategeko
minister cyangwa aba bayobozi baraha n'abari abapolisi b'inyota bari hariya bose bagafata ibipankarite bakandika ngo twamaganya abantu batera abana njewe iyo diru ntago uzayimbonamo iyo uri umuyobozi uvuga ngo uramagana kwamagana mbabwira abantu babikora kwamagana n'akazi ka societe civile ibifite leta ibisaba leta ngo nimuhaguruke mugire icyo mukora ibintu byakomeye cyangwa se kwamagana n'akazi k'amashyaka ari muri opposition mu bindi bihugu ariko iyo ufite pankarite ivuga ngo uramagana abantu batera abaninda uri minister wa justice ubukwiye kwemera ko akazi kakunani iyo uri umupolisi ukavuga ngo uramagana ikintu dushobora guparticipamo ni awareness campaign n'ubukangurambaga bwo kubabwira ngo hariho icyorezo giteye gutya nimukirinde muri ubu buryo dore ibyo amategeko ateganya umuntu uzishora muri ibi bintu dore aha azagongana n'urukuta rw'amategeko ariko ntabwo nibaza ko kwamagana ari akazi ka minister iyo wamagana si ubusaba ndengwa kemura icyo kibazo kandi kiri mu nshingano zawe jewe nuko mbyumva hanyuma icyo twe dushobora gukora n'ubukangurambaga nta kindi hanyuma ibi ngibi rero mwavuze ubwo ni ikibazo cya duritere niko nakita kuko abantu benshi babikora baba bari mariye hanyuma ababikora batubatse byo bafitanye amategeko bafitanye ibibazo na bibiliya ibyo ntibindeba ariko ikibazo kimwe kiraza kuvuga ngo duritere niyo yisanga hangaha ange ni ukuvuga ngo wowe aho ubimenyeye ukwiye kureba icyo amategeko ateganya kuko ni breach ni ukwica amasezerano y'ubushyingiranwa kuko arimo obligation de fidelité niba umenye ko mwubakanye kuri ibyo bintu ukwiye kuba umwikuraho cyangwa ukabanyira ndarwemeye uko haguma ibyo ngibyo ndumva nta n'ukundi nabikemura ariko ndibaza ko ahangaha tutari buvuge ngo turi bukore umukwabu wo guhiga abapfubuzi bose tubafate kuko nakubwiye ko no kubamenya bitoroshye yes hanyuma noneho wavuze iki ngiki cyo kwitukuza iki cyo kwitukuza turimo turareba niba ese kwitukuza wavuze ngo niba cyabarwa nk'ikiyobyabwenge tuvuga ikiyobyabwenge kuko ikintu gifite efe ku kubwenge bw'umuntu kuri serivu cyaje isa mu buryo buri interne ibi bintu hari n'abantu batangiye kurwara za kanseri z'uruhu zikomoka kuri bene ibi ngibi noneho ibi ngibi biranagoye hari nk'umwana asigaye yavuka mu muryango hari impamvu muzabona abana benshi muri iki gihe barasana basi cyangwa umwana ntagira uwo basa kuko umwana wagombye kuba yavutse asa na nyina arasanga nyina uko akwiye kuba asa mu rufu ntuza biyolojikoma ntabwo akiri wa wundi unamureba yarahindutse muzabona impinja nyinshi zisa na basi kuko ba nyina bo barahindutse so iki ngiki kiraza kuba kiraza kuba turaza kubireba kuko ni produit toxique la composition chimique yabyo ifite ingaruka ku buzima bw'abantu nababwiye ko hari ibitera na kanseri ibi ngibi rero turajya ku twa muri Rwanda Rwanda Standard Board barajya babiturebera hanyuma ni ibintu bifite ingaruka ku buzima bw'abantu kuba rero byakurikiranwa nk'ibyaha ibi ngibi ni ukujya muri passive approach tukareba niba twakoresha amategeko dufite twasanga ataduha igisubizo tukazakora uburyo twahindura ibi bintu kuko hari n'ikibazo cy'ibi ngibi muravuga ibi ngibi by'amavuta hari n'ibindi birimo kuza aho dukora urutonde rw'ibiyobyabwenge ugasanga umuntu ikintu cyitwaga bareteta umuntu agihinduye izina cyita yewe muntu yacyita yewe muntu wafata wajya kureba ugasanga muri list ufite bareteta kandi ni the same product bahinduriye izina toko ni ukuvuga ngo nibyo mba mbwira ko aya mategeko yanditse kuba exhaustive cyangwa se kugira ibintu bikwesha pa ntabwo ari akazi koroshye ariko turahozaho umunsi ku wundi honorable Nyirahabineza Valerie we yabajije ikibazo kijyanye n'amategeko ahari ikibazo cya enforcement cyo twakivuze nari nakivuze na mbere ko amategeko ahari tudafite ikibazo cy'amategeko muri iki gihugu ariko ko nayo dufite adashyirwa mu bikorwa uko bikwiye ariko ku bintu bijyanye na disconnection iyo disconnection twarayibonye twatangiye no kwifatira ingamba iri hagati y'abantu babiri ngira ngo igihe muri induction kose banyakubaha abadepite batangira manda yabo twara nabivuze hano hari disconnection iri hagati ya police makers nabo bita drafters ariko abakora amategeko mu bindi bihugu nko muri UK ni reference kuko tura benchmarkinga tukareba niba dushobora kuba inspired by foreign systems bagira ibyo bita parliamentary council ni ukuvuga ngo abakora amategeko
ba divisinga abakora za police kuko nkubu hari za police dusubizayo kuko barazituzanira tugasanga zakozwe nabi kuko police itegeko rya implementinga police hari gihe rero police yakozwe nabi tuburu ko twashyiraho itegeko rya implementinga kuko police yakozwe nabi cyangwa zugazanga umuntu wakoze police arusha ubwenge umuntu watanze terms of reference kuko aba bantu muzana ngo nabakonsulita ari giye batuzanira police koze nabi cyangwa draft initially kuko ubu drafting yacu racyari decentralize ubu turimo turakora turimo turayicentralize ngo tugire uruganda rumwe rw'igihugu rukora amategeko noneho ibindi bigo tujye dukorana kuri technical aspect bo bakore za police gusa kandi nabo tuba devising kugira ngo tumaking sure ko police bakoze implementation yayo by law izashoboka donc ibyo ngibyo twatangiye kubyubaka ariko ubu hari gihe batuzanira draft law cyangwa bakatuzanira police kuhamagara umuntu witwa aba banyamategeko dora 25 ml bose bakora mu bigo bya leta na za ministeri akaza wamubaza uti ibi bintu mwashatse kuvuga iki ati ni umukonsulita wabikoze yaratashye ndakanyaga n'izi ura divisor wa ministeri bite bas donc urumva ibyo bibazo duhura nabyo kuburyo twabye za ministeri turimo turabwira ngo mukore za police na concept note from scratch tujye dukora itegeko ariko tumakinga sure ko twashoboye no kuba devisinga kuba guidinga kuburyo police makuye kuko mwebwe umbwira icyo ushaka politikare none nkakubwira uburyo nake drivinga mu buryo bw'amategeko so nicyo kintu cyonyine turimo gukora ubu nitumara gusantralize drafting bizagabanya na contradiction zirimo kuza hagati y'amategeko kera wajya kujya kureba ugasanga minagri yateguye itegeko ugasanga ministeri ya y'ubutaka na ministeri ya environment yateguye itegeko twigeze kugira amategeko hano twarabivuze kenshi ugasanga ufite itegeko rya environment ugasanga ufite itegeko rya expropriation pour cause d'utilité publique ugasanga ufite itegeko ry'ubutaka ugasanga umuntu yakoze itegeko ry'imyubakire akora n'irindi ryitwa ry'imiturire none ukibaza niba uwo muntu nta kibazo afite we mu bwonko ugasanga umuntu yakoze itegeko ry'amashyamba ngo n'irindi ryitwa ry'ibidukikije byose bakazana bakarunda muri inzu ibyo bintu byose twagiye tubibona nge najya muri rekode nka yabereka kubona bwambwire ku itegeko rya expropriation ritazagira impact ku itegeko ry'ubutaka ntabwo bishoboka ndongo niyo mpamvu na za police turimo turazikora ku rwego rwa sector kuko police ni ya guverinoma police igomba gukorwa ku rwego rwa sector ku buryo twavoiding izo contradictions zose aho ministeri umwe agenda akajya nyuma y'irida agakora ibye n'undi agakora ibye noneho byahurana bikagungana kandi byose byaratwaye resources z'igihugu so ibyo bintu rero nibyo turimo kugerageza gukosora process twarayitangiye donc ubu drafting turakwandika amategeko bigiye kuba centralize bireke kuba decentralize so ngengera ngo icyo ngicyo nicyo hanyuma rero ndumva bisubiza ikibazo cya honorable Nyirahabineza cyo kuba ati ni gute mukorana n'abakora za politique ariko nge nkibaza yuko kubijyanye n'amategeko mwavuze in general wenda ntimwari kujya muri case by case ariko turi ready kwakira ibitekerezo by'amategeko mwaba mubona ko implementation yayo idashoboka.